ubundi baba bahagurutse ngo bagiye mu kirori mu bintu byiza ariko dore ingorane zaziba imbere. ubu bari bagiye kwa kundi nyine abasore baba bambariye umusore mugenzi wabo umubyeyi w'igihe icyuma cyakase hano bahise bamujyana nyine bikomeye bashobora guhita kuba mudodo. Hari indi modoka ngo yarasaga n'uwari gukatira kugira ngo ase n'uwitsimba hano ibone inzira noneho we yitegwamo hano bihura rero nuko umwanzi nyine yagabye igitero. Ibihe byiza mwe mudasiba kudukurikira ndetse mudasiba gukurikira nyine Sade TV muri rusange. Uyu munsi hari amakuru atugezeho y'incamugongo. Ni amakuru y'impanuka yabaye mu karere ka Rusizi, yabereye mu gace kazwi nka Kabeza. Ni Kabeza, aha ni muri Kamembe, aho benshi bahoze hitwa ku Kabasazi by the way ndibaza. Ukuntu byagenze rero ni imodoka ya twegeranye yari itwaye abageni bari bagiye gusaba no gukwa, gusa yaje gucika uburaferi, biba ngombwa ko igonga ku iburudiri. Nk'uko mubibona ku mafoto twagiye dufata, twageze gusa impanuka irangiye, gusa abahari batubwiye ko yacitse fire, shoferi abona nta yandi mahitamo afite ari ukuyigongesha ku iburudiri. Hakomeretse abantu bagera kuri 3 gusa bahise ko bihutanwa, bahita ko bajyanwa kwa muganga ku bitaro bya Gihundwe. Ubundi baba bahagurutse ngo bagiye mu kirori mu bintu byiza ariko dore ingorane zaziba imbere. ubu bari bagiye kwa kundi nyine abasore baba bambariye umusore mugenzi wabo umubyeyi w'igihe icyuma cyakase hano bahise bamujyana nyine bikomeye bashobora guhita kuba mudodo. Hari indi modoka ngo yarasaga n'uwari gukatira kugira ngo ase n'uwitsimba hano ibone inzira noneho we yitegwamo hano bihura rero nuko umwanzi nyine yagabye igitero. Impanuka rero yabaye ahagana mu saa 5 zo kuri uyu munsi ku itariki 19 nyine niho impanuka yabaye. So rero twihanganishije abandimwe bacu bari bagiye mu birori, ndetse n'abageni muri rusange babuze abantu babo muri icyo kirori, bakomeretse nubwo bakomeretse cyane ariko ntawashije kwitaba Imana urimo. Amakuru rero yacu nakagaruka kuri Sade TV, gusa niba utarakora subscribe nagusaba kuyikanda kugira ngo tujye dukomeza kubana amasegonda.